Sinabibabwiye, sinabibabwiye. Njye narababwiye ngo njyewe Vamani ngiye kubereka ibyo ngiye gukora. Urumva iki kintu murakizi? Mwambabariye mukaguma mugakora subscribe kuri Vamani, mukanamfollowinga kuri TikTok. Dore iki ngo bacyitaga watermelon da, nanjye uyu munsi nagihaye. Ariko iki kinyagwa sha, abakire bararyaga, abakire bararya. Urumva iki kintu bacyitaga watermelon, narababwiye. Noneho mumfollowinge, muname subscribe kugira ngo ejo nzagena inyama n'inyama mwa. Ubu nabaye umukristo ku nyama. Impamvu murayizi, impamvu nabaye umukristo ku nyama. Uzi kumara umwaka utarya inyama? Urumva waba ukizibuka se? Uhita uba umukristo. Nanjye ubu nari kirisito. Ariko mu following mwa bantu mwe, sabu iyo muzimbanye murazijyaga, muzikozaga iki? Mumfollowinge, nimumara kumfollowinga munasubscribinge, ibyo byose nimubirangiza ubundi twitwikire, ubundi mbahereze imizigo gusa. Ngewe nka Evamane do nagiye ejo.